Umugoroba mwiza kuri mwe mwese mudukurikiye, tugeze mu mwanya w'amakuru iteganyagihe mutegurirwa n'Ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda. Njye ugiye kubagezaho ni Mukazarukundo Clarisse. Turi gutangira tubageze ibyaranze ikirere cy'uyu munsi, turebe iteganyagihe ry'umunsi w'ejo ndetse turebe no mu minsi 5 iri imbere uko ikirere kizaba cyitwaye. Uyu munsi rero tukaba twagize ikirere cyaranzwe n'imvura mu masaha yo ku gicamunsi mu bice byinshi by'igihugu cyacu, cyane cyane mu bice by'amajyaruguru n'uburengerazuba ndetse no mu burasirazuba bw'igihugu cyacu. Mu mujyi wa Kigali naho habonetse imvura n'ibice bito byo mu majyepfo. Ku munsi w'ejo rero n'ubundi hateganyijwe imvura mu masaha yo ku gicamunsi. Reka twomeze tubireba mu buryo burambuye. Mu majyepfo mu masaha mu gitondo nta mvura ihateganyijwe, kimwe no mu bice byo mu burengerazuba, ndetse igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya dogere Celsius 12 ndetse na dogere Celsius 17, aho akarere ka Nyabihu ariko kazaba gakonje, kazagira igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi bwa dogere Celsius 12. Naho mu bice by'amajyaruguru naho nta mvura ihateganyijwe mu masaha mu gitondo mu turere twose tw'amajyaruguru. Igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya dogere Celsius 13 ndetse na dogere Celsius 15, aho Gicumbi ariyo zaba ifite igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi bwa dogere Celsius 13 mu majyaruguru. Naho mu bice byo mu burasirazuba nta mvura ihateganyijwe mu masaha ya mu gitondo, ndetse igipimo cyabo cy'ubushyuhe kiri hagati ya dogere Celsius 15 ndetse na dogere Celsius 16. Reka dukomeze tubabwira uko mu mujyi wa Kigali ikirere kizaba cyitwaye. Mu mujyi wa Kigali hateganyijwe ibicu bitazatanga imvura ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri dogere Celsius 17. No mu masaha yo ku gicamunsi mu ntara y'amajyepfo mu turere twaho twose hateganyijwe ibihe by'imvura, kimwe no mu bice byo mu burengerazuba no hateganyijwe ibihe by'imvura ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya dogere Celsius 23 na 27, ndetse dogere Celsius 27 zikazaboneka mu karere ka Rusizi mu burengerazuba. Mu majyaruguru hateganyijweyo imvura ndetse iyi mvura ikazaba iringaniye, ndetse mu bice byo mu burasirazuba naho hakaba hateganyijweyo ibihe by'imvura. Igipimo cy'ubushyuhe cya dogere Celsius 29 giteganyijwe mu bice by'akarere ka Nyagatare, aricyo gipimo kiri hejuru ugereranije n'ahandi. Umujyi wa Kigali nawo uteganyijwemo imvura ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri dogere Celsius 28. Reka dukomeze tubagezaho iteganyagihe ry'iminsi 5, duhereye ku munsi w'ejo ku itariki ya 28 kugeza ku itariki 2 z'ukwezi kwa 10. Muri iyo minsi rero uko ari 5, ikirere cy'u Rwanda kizagenda kirangwa n'urunyurane rw'ibicu n'izuba ndetse n'imvura mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu cyacu. Reka dukomeze tubagezaho igihe izuba rizarasira ku munsi w'ejo ndetse n'igihe izuba rizarengera. Izuba riteganyijwe kurasa saa 11:43 za mu gitondo, rirenga saa 11:59 za nimugoroba. Mwakoze kudukurikira, mugire umugoroba mwiza.